Kambashimire mwese mukurikira Pilot Rwanda aho muherereye mu nce zitandukanye z'isi yose nkomeza kwifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose nk'uko mubimenyereye ni Pilot Rwanda agenda bakisa amakuru menshi abagiye atandukanye amakuru abayibanda ku myidagaduro imikino ndetse n'andi makuru yose aba agiye atandukanye ndagarutse rero ngarutse nkomeye cyane ngarutse nkomeye ndi bwuma nje kubabwira ku nkuru ikomeye cyane ya Meddy ngira ngo murabizi neza ko uwitwa Ngabo Medali yaje guhura n'ikibazo gikomeye nyuma yuko akoranye indirimbo na Reba ndetse ikaba flop twavuga ko yabaye flop y'umwaka hano mu gihugu cy'u Rwanda dore ko Meddy ari mu bahanzi bakunzwe n'abatari bake hano mu gihugu cy'u Rwanda bitewe n'ubuhanga ndetse n'ubushobozi abanyarwanda tuba tugenda tumubonamo abanyarwanda bagenda bamubonamo ndetse bigatuma aricyo gituma tumukunda by'umwihariko uyu muhanzi witwa Meddy yaje gusebangira ngo ibyo ngibyo ni ibintu buri wese yakumva kandi yatekereza akanamenya ariko nyuma yuko nkozi iyi nkuru abanyarwanda benshi cyangwa abankurikira batanze comment nyinshi cyane zikomeye ariko inyinshi zinuka ku rwego rwo hejuru ko naba nasebeje umuhanzi Meddy ko naba namwandagaje ndetse ko harimo ani professionalism ndetse ko na bunyamwuga burimo ariko guys nge mujye mumenya ibintu byinshi dukora uko biba bimeze guys nge nago ndu umunyamakuru ndu mu blogger hano kuri YouTube nago ndu umunyamakuru ndu mu blogger nanga ibitekerezo byanjye uko mbyumva ibyo ngibyo mujye mubimenya mumenye ko nge icyo ngora ari gutanga ibitekerezo ku nkuru ziba zanditswe kuko na munsi murambona nagiye kuri tere njya kuganira n'abantu runaka wapinge icyo ngora ni gutanga ibitekerezo ku makuru aba agiye atandukanye bayagiye acaracara hirya no hino harunyita injajwa harunuka harabanyita ibigoryi ndetse n'ibindi bintu byinshi bitandukanye reka mbanze nsome izi comment mbere yuko mbabwira agahinda mfite ndetse na bimwe mu byo abanyarwanda bakwiye gukosora bitewe n'icyo twagakwiye gukora nk'abanyarwanda tugateza imbere umuziki wacu w'abanyarwanda guys cyo dukora hano nimba ndu mu blogger hano icyo ngora ni mu rwego rwo gupromotinga ndetse no gutanga itafari ryanjye nkoresheje YouTube channel yanjye na creating nafunguye mu rwego kugira ngo turebe koko ko hari icyo twafasha uyu muziki nyarwanda se ni show busy hano mu gihugu cy'u Rwanda buri wese kwitafari rye buriya nimugire ngo mba nasebeje uwitwa Meddy buriya ushobora kuza ukareba iyi video guys iyi video ngira nk'uko mwayibonye yarebwe n'abantu bagera ku 2000 mu masaha agera kuri 2 mu masaha 2 yarebwe n'abantu 2000 indirimbo ya Meddy yarebwe n'abantu bagera ku 4000 mu munsi wose kandi murabizi ko umustari afite abasubscribers bagera ku 360,000 birenga ngira ngo murabizi ariko indirimbo ye yarebwe n'abari abantu niko se rikomeye ndetse ni n'igisebo ku banyarwanda nubwo abenshi bari kunuka babihakana ko nta gisebo kirimo ariko ni igisebo kuba bari abantu bagenda bagakorana n'indirimbo cyangwa n'umuhanzi wacu umunyarwanda bagakorana nawe indirimbo ariko hakaburamo kuyipromotinga ngira ngo murabizi ko indirimbo kugira ngo igere ku bantu banayikunde nuko abahabayeho promotion Meddy aba yakoze ukashoboye kose agakora indirimbo nziza kugira ngo abanyarwanda ndetse n'abamukurikira abayikurikirane kandi turabizi ko Meddy ari umuhanga usibye na Meddy n'abandi bahanzi bose mu Rwanda niko biba bigenda ariko iyo mutabareba iyo mudasharinga niba ukurikiranye iyi nkuru yishe yaringe ubwire inshuti zawe ko byagenze gutya ubwire inshuti zawe ko Meddy yasohoye indirimbo rwose byaba byiza kugira ngo turebe ko haraho twageza umuziki wacu reka ngaye rero abantu bose banutse ariko uburenganzira bwa gutanga ibitekerezo reka nsome bimwe mu bitekerezo binuka binyandagaza guys bisome kugira ngo mwumve ko hari ibintu twari dukwiye gukosora mu rwego kugira ngo turebe ko twateza imbere umuziki wacu ukagiraho ugera rwose kandi tubigizemo uruhare Nigeria ngira ngo murabizi kugira ngo umuziki wabo utere imbere cyabaye nuko abahanzi abanyamakuru abapromoteri abablogger ndetse n'abaturage bashyigikiye ibyo bakora bagerageza kubifasha kugira ngo bibashe gukundwa nago tuzakundwa nabo hanze tutakunze abahanzi
abahanzi bacu hano mu gihugu cy'u Rwanda. Reka mbasomere zimwe muri comment zinuka zinyandagaza batanze kuri video merutse gukora kuri Meddy mu masaha make ashize. Uyu yaje ngo bro uri ikigoryi, none se ibyo bihuzwa gute no kuvuga ko yasebeje abanyarwanda? Wowe uhagarariye abanyarwanda bangahe ku buryo wabavugira ko basebejwe? Aravuga ngo urutwa no kuba wakwitwa boda boda kurusha kuba wakwitwa pilot. Undi aravuga ngo uyu muntu na wamenya icyari cyo pe, izo ni muheste afitiye abanyarwanda nibyo bikabyobye pe. Undi araza ngo ubwenge bwawe ni nusupe, ibyo ni ibikise. Undi araza ngo ariko ikisi cyakigo ryikitwa nago namuvuga gusa yavugaga ngo ni cyakigo ryikitwa Decat, nge nago ndi Decat, nitwa pilot cyangwa pilote pilot Rwanda. Ariko se ibi uvuga biragufasha iki? Mbega injajwa y'umuhungu, wagira ngo bamurongora mu kanwa. Ubu ibyo uvuga hano biradufasha iki? Wakimara we kagwishyanga wacyana kinera hamwe we gahume. Undi araza aravuga ati ngo uba wabuze ibyuruka uwazakurasa muri ako kanwa uje mu Rwanda. Undi arakomeza ati nabwo niyumvisha ukuntu igihugu cyacu dukunda gishobora guproducinga ibigo by'inkiki ngiki. Tuvuga bacu neza, tubashyigikire, tubateze imbere, twiteze imbere, duteze u Rwanda imbere. Uyu we rwose ndumva nibura yatanze igitekerezo kizima. Undi arakomeza ati umva sha urimbwa imoye, ubwo sinzi icyo yashatse kuvuga kabisa. Irya ndirimbo bayishizeho saa tatu ariko wowe uri udahwa ibyo utazi kabisa, reka ndakore desabone. Undi arakomeza aravuga ati nugasebye umuntu umusa inkomoko yabyo nubizi. Undi araza ngo nsanze wa munyamakuru we ufite ingengasi uruzuye titre uhaye ibi bintu usebya umwana wacu umunyarwanda. Ikindi ni imfura mu muziki tuzi, shaka ibindi bigambo ucuruza ahubwo ni wowe usebye. Undi aravuga ngo toka muginga nubuze byose umariye mega. Undi arakomeza ati wa munyamakuru we uri igicucu gusa, uri ikigoryi gusa, uri umushenzi. Undi arakomeza ati waba wahamagaye Meddy akakubwira byose wamutse hano cyangwa nibyo byutse ushaka ko twumva? Ngira ngo murumva ni comment byinshi ariko uyu we yaje ngo thanks bro, story zawe ndazikunda kabisa, ahubwo mubwire abahanzi bacu b'i Rwanda bazizire Kenya kuko banakundwa kurusha ziriya ngegera za Tanzania ziyumva. Ngira ngo murumva ko uyu we yatanze igitekerezo kizima kuri iyi nkuru. Ngira ngo murabyumva rero ikintu gisabwa guys nk'abanyarwanda, ikintu dusabwa ni ukumenya gushyigikira abahanzi bacu ndetse n'abahanzi bacu nabo bakamenya ko hari icyo bakora kugira ngo umuziki wacu utere imbere guys. Ngira ngo murabizi ko Diamond Platnumz hariya mu gihugu cya Kenya yaragiye akora Wasafi Record ahurizamo abahanzi b'ibyamamare, abahanzi bakomeye. Ariko hano mu Rwanda ngira ngo murabizi uko ibintu byifashe. Meddy The Ben we yavuze ko ari big brand hano mu gihugu cy'u Rwanda nyuma yuko bavuze ko yasinye contract mu bitangaza bya Bruce Melody. Ngira ngo murabizi byabaye ndetse na Bruce Melody asa nk'usaba imbabazi uwitwa Meddy nawe ntago ibintu babigenda neza guys. Ngira ngo ikintu cyari gikwiye kuba nuko uwitwa Meddy uwitwa The Ben bakaje hano mu Rwanda bagakora rap ikomeye cyane, hakazamo ba Bruce Melody ndetse n'abandi basore bakomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda n'inkumi, bagakora icyitwa ubufatanye bukomeye. Tukareba ko umuziki wacu hari aho twawugeza, tukareba ko uyu muziki wacu hari urwego twawugezaho natwe ubwacu, tukabanza tukawukunda ku giti cyacu ubundi tukawujyana hanze, ariko nanone tukamenya ibihugu tujyanamo uyu muziki. Gusa nanone abantu batukana mutazi impamvu y'ikintu gushyiraho caption nk'iriya, nibyo koko ibyo navuze nibyo Meddy yababaye ndetse yanasebye, niko byagenze kugeraho asiba indirimbo yari yakoze kandi yashoyemo amafaranga ye akayisiba. Murumva ko ari ibintu bigaragaza ko yasebye. Gusa guys amakuru meza nuko ya ndirimbo witwa Meddy nyuma yo kuyisiba rwose byarangiye
yagiye ayigaruye ndetse ubu ngubu mu gihe kitagera ku minota 33 imaze kurebwa n'igihumbi magana ngahe murumva ko ibi ngibi twakoze ibi byo kuvuga ko Meddy yaba yasebye Meddy byabyageze gutya na gutya byateye umurindi abantu abakunzi b'umuziki nyarwanda bituma baza no kuyireba baza kureba ese iyo ndirimbo bimeze bitemeze bite nyuma yuko rero yari yayisibye mu kanya gatoya birangiye ayigaruye nyarukira kuri YouTube channel ya Meddy ndetse muri description y'iyi video wayibonamo ugakanda kuri iyo link iri muri description ndetse wakanda kuri description y'inkuru yacu harimo link iyo ndirimbo ubundi ukayireba ukareba uko byari byifashe kuri iyo ndirimbo ya Rayvanny afatanyije n'umusore wacu Ngabo Medare. Yesi mbanje kubashimira abakunzi ba Perot Rwanda aho muherereye mu nce zitandukanye z'isi yose nkomeza kwifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose nk'uko mumaze kwimenyera iyi ni Perot Rwanda igenda ibageza amakuru menshi abagiye atandukanye amakuru aba yibanda ku myidagaduro imikino ndetse n'andi makuru yose abagera cacara hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda ngira ngo mukomeze kwimenyera nakira usabwa usigiye ukara subscribe ubundi ukagikomeza kwa natwe gatanu kuri gatanu ugakanda like ugakanda share ibintu bigakomeza kuba uburyohe tutabati ndi rero amakuru tugiye kugezaho na amakuru akomeye cyane amakuru ababaje kandi tugizeho mu kanya aho Ibya yafunze abarimo pasteri wa ADPR gahogo ahabonetse imibiri y'abatutsi bishwe muri genocide si byagenze bite ese bakurikiranyweho iki ese umupasteri nuhe tugiye kugezaho aya makuru yose gatano kuri gatano nabo tujya tubatindira nk'uko mubizi komeza ubane natwe kandi subscribe reka tutangire ni inkuru yacu urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB cyangwa Rwanda Investigation Bureau rwatangaje ko rwataye muri yombi abagabo batatu barimo uwari umushumba w'itorero rya ADPR paruwasi ya Gahogo ho mu karere ka Muhanga aherutse kuboneka imibiri y'abatutsi bishwe muri genocide yabakorewe mu 1994 abatawe muri yombi ni pasteri Munyanyindi Landward pasteri watawe muri yombi hakabamo uwitwa Mugabarigira hakabamo na Nzabona Imaye Chrysostome nk'uko byemejwe n'umuvugizi w'umusigire wa Ribo Dr. Thierry mu kiganiro agiranye n'itangazamakuru yatangajwe ko aba bantu bose bafashwe mu bihe bitandukanye aho umwe yafashwe kuwa 16 Kanama undi kuwa 18 ndetse n'undi yafashwe kuwa 19 Kanama 2020 Dr. Thierry yavuze ko ifungwa ryabo rifitanye sano n'imibiri y'abazize genocide yakorewe abatutsi yabonetse ubwo wubakaga ikigega gifata amazi y'urusengero rwa ADPR Gahogo Ribu itangaza ko bakurikiranyweho icyaha cyo kuzimiza cyangwa gutesha agaciro ibimenyetso ku makuru yerekeye genocide aba bose bakurikiranywe n'ingingo ya 8 y'itegeko ryo kuwa 22 z'ukwa 8 2018 ryerekeranye n'icyaha cy'ingengabitekerezo ya genocide n'ibyaha bifitanye isano nayo Dr. Thierry yasabye abantu bose baba bagitinyuka guhisha ibimenyetso bya genocide no kudatanga amakuru ko babireka kuko bidakwiye mu gihe hashize imyaka 26 genocide yakorewe abatutsi ibaye ati nabwo ari byo ko mu myaka 26 ishize abantu baba bagihisha turashishikariza kandi abantu bose baba bafite amakuru kuyatanga kandi turasaba abantu kwirinda ibikorwa byose byo guhishira genocide RIB itangaza ko dosiye y'aba bagabo irashyikirizwa ubushinjacyaha mu gihe cyavuga nk'uko biteganywa n'amategeko kugira ngo murabyumva ko ari inkuru yabaje aho uyu mupasteri ndetse n'aba babiri bombi bakaba bari batatu bakaba batawe muri yombi rwose bakurikiranyweho ibi byaha bikomeye bifite aho bihuriye n'ahabonetse imibiri y'abatutsi bishwe muri genocide yakorewe abatutsi mu 1994 tutabatindiye rero reka twikomereze n'amakuru akomeye cyane avugwa kuri profeseri Karuranga wayoboraga kaminuza ya Kibungo ufunzwe ndetse urubanza rwe rukaba rutaraburanishwa mu mizi reka tubagezeho iyi nkuru yose uko yakabaye tuyikesha radio Ijwi rya Amerika.